icyo kibazo. cyangwa se bakenyere niba badashaka guhaguruka ngo bashyire hamwe bavuze induru tuvugishije ukuri tukavuga ibintu biri mu gihugu tukavuga no guhara umuntu mukanya twaza twandikirana ambwira urupfu bapfuye nyine ndamubwira nti nimuhaguruke muvuze induru niba badahagurutse bareke u Rwanda ruzime bashyire nk'ubushwiriri badukuramo umwe kuko ku mugani niba n'ibingabire ibumva ko ari ugomba guhaguruka akavuga wenyine nanaka nanaka abantu nk'abangahe abantu bakemera ngo mvuze napfa ubuse yewe icyo nibaza koko hagati ko abantu bangahe bahahamure miliyoni 10 na zingahe abantu bananirwe gushyira hamwe ngo barenge iki kibazo kitanahari cy'ubwoko ye nanjye meze nka Shire niwe wambwiye ati gye nta nibyo nemera iby'ubwoko nanjye sinabyo nyemera cy'ubwoko ntacyo nyemera numva cyara numva nta n'igihari ikibazo cy'ubwoko ngo naka n'umuhutu naka n'umututsi ngo ndajya muri ba bandi bareba ngo nguriya ngo arasa n'umuhutu uriya arasa n'umututsi twese mbona dusa tout simplement icyo kigomba no kurangira ariko niba batagiye hamwe izo commentaires zanyu reka zinjyane ku kibazo nari ngiye kubabaza mwembi bababwiye nti murebye ibyabaye mu Rwanda Genocide yakorewe abatutsi ikozwe n'abahutu babaheza nguni mukareba n'ukuntu ubutegetsi buri hubu bwitwa ko ari ubwo abatutsi n'ubwo bwose bwica abatutsi bukaba bwabamaze ariko bukaba bwarakurikiranye abahutu aho bari barahungiye muri Congo bukabatikirizayo raporo nyinshi za ONU zirabivuga na Madame Ingabire yigeze kubigarukaho abahutu bashoboye guhunga bakabasanga aho bahungiye nka ba Seth Sendashonga n'abandi bakabatikirizayo ikibazo cyanjye kiravuga ngo musanga ubumwe hagati y'abahutu n'abatutsi bugishoboka cyangwa byararangiye mu by'ukuri iki kibazo ndakibaza ndimo ndagisoma kuko nacyanditse ariko ndanakibaza nkikuye ku mutima kuko iki ni ikibazo nkunze kwibaza cyane mu by'ukuri ikibazo cy'amoko cyari gihari mu Rwanda na mbere y'uko FPR iza ariko ikibabaje ari nacyo cyatumye nkora iki kiganiro ari nacyo Madamu Ingabire yari arimo avuga nuko abanyarwanda banga bagakomeza kwibonera mu ndorerwamo y'udutsiko tw'amoko abanyarwanda bakavuga yuko ngo igihugu kiyobowe n'abatutsi Adeline yavuze ati ntabwo ari abatutsi nibyo ntazi nge mpora mbibutsa nti ntabwo igihugu kiyobowe n'abatutsi kiyobowe n'agatsiko agatsiko katumaze yenda n'agatsiko k'abatutsi ariko n'agatsiko ntabwo ako gatsiko ntabwo ariko karepresenta abatutsi bose ntabwo ubugome n'ubwicanyi bariya abantu bakora ntabwo ari bwo igihe bundo presenta hari n'abandi batutsi benshi barimo nawe Adeline n'abandi batarepresentwa na kariya gatsiko batumva ibyo gakora rero nkaba kubera ko njyewe ndeba ntari no mu Rwanda ndi hano ndeba ukuntu ibintu bisigaye bimeze nsigaye mbona ikintu cy'amoko gisigaye cyarikubye na kabiri cyangwa kenshi gisigaye gikaze cyane ku buryo abanyarwanda sinzi ikintu bafite mu mutwe baranga bagakomeza kwibona bya bindi Madame Ingabire yavugaga yuko umuntu wese kubera aho byageze ababazwa asigaye yireba akabona ari we urengana kurusha abandi ntanatekereze n'iby'abandi ku buryo nsigaye mbona ikibazo cy'amoko kimaze gufata indi ntera reka nemere kuri Madame Ingabire w'umunyepolitike mubaze ngo Madame Ingabire iki kibazo ubwiyunge bwa hagati y'abahutu n'abatutsi nyuma y'ibyo
nyuma y'ibyo twabonye twabanje kubona jenoside yakorewe abatutsi abahutu babaheza ngo niba bica abatutsi barabamara bahereye ku mpinja no ku bakecuru no ku babica nabi abatutsi bagiyeho none dore ibyo barimo bakora usibye yuko bo batica ubwoko bumwe gusa bica ikiremwa muntu cyose malheureusement akaba hari abantu bakomeza kubigenderaho harimo abatutsi bibwira yuko ngo babonye intsinzi bakumva yuko ubutegetsi ari ubwabo abishwe abahutu bishwe ntacyo bibabwiye abatutsi bishwe ngo barizize haba hari impamvu nyinshi cyane umuntu yizize Kizito buriya se ntiyizize uzi ibintu yavugiye aha ngaha uzi indirimbo yaririmbye aririmba ngo abahutu batumaze ngo bagomba ku doko haba hari impamvu nyinshi zo gukomeza kujya mu bwoko no gutsindagira iki kibazo cy'amoko ku mpande zombi baba abatutsi baba abahutu ku buryo ikibazo cy'amoko kimaze kudutera madamu hari esipari ushobora guha abanyarwanda cyangwa wowe ubibona nkanjye yuko iki kibazo ubona ubwiyunge hagati y'abahutu n'abatutsi urabubona kuri generasiyo yacu madamu Ingabire si rwose reka nkubwire donc nicyo navugaga dufite abahezangundi kandi ku mpande zombi abahezangundi bo barahari marerezoma usanga abohezanguni ari ijwi ryabo rirangira rikanavuga cyane kurusha abandi bantu impamvu mvona ngewe icyo kibazo kwa nk'ushishikajwe cyane n'ikintu cya education ku bana bacu kuko niba tuvuga ngo iterambere igomba gushingira ku bumenyi n'uko abana bagomba kujya mu mashuri iyo abantu baje kumbwira bati dufashe abana bacu bajye mu ishuri ari abahutu ari n'abatutsi baraza nuko ntawe uvuga ngo hariya sindi bujye gusaba iyo nzi ko ntacyo bari bumve kandi nanjye iyo ngiye gufasha ntabwo mvuga ngo uyu mwana ntabwo ari bujye mu ishuri uwo mwana uje wese nuko niba umuntu akugannye ni uko ntabwo abanje kukureba amazuru yawe cyangwa ngo arebe indeshyo cyangwa iki yakugannye kuko afite ikibazo nuko byane navugaga l'injustice sociale touche tout le monde donc igera kuri buri wese donc ibibazo by'ubukene dufite hano muri uru Rwanda ntabwo umuntu yakwicara ngo avuge ngo mbongwa abatutsi barakiza abakennye abakene nibo abahutu nibo bakennye no niba mukennye murakennye mwese navuze se l'élite iri hariya ifite donc nujya kureba GDP uko bavuga umusaruro mbumbe w'igihugu usanga tugeze mu 1,000,000 ariko se umubare munini nyarwanda ntabwo ufite ntabwo amafaranga uyafite donc nuvuga hari elite ntoya ifite amafaranga donc abo bakennye rero nujya kubara uzabasangamo abahutu uzasangamo abatutsi hari abatutsi nyine adashobora kubona amafaranga yo kwishyura umwana we ngo ajye mu ishuri hari umuntu udashobora kwishyurira umwana we ngo ajye mu ishuri akaza akavuga ati nyamuneka wamfashije nkabona uko umwana ajya mu ishuri donc l'injustice iri hose donc ibyo bintu by'abahezanguni ni sosiyete yose ntabwo ari mu Rwanda gusa ahantu hose uzasangamo abahezanguni abo bahezanguni rero ntekereza ko tutagomba kubaha umwanya tutagomba kureka ngo abe ari bo kipa l'espace donc tugomba abantu barenze ibyo by'amoko bumva ko tugomba kubaka nka yini nation tugomba kuba le moteur igomba gukurura abo bahezanguni kuko ndemeza ntashidikanya ko baheza ngo nibo bakiya ku mpande zombi donc uruvuga abasigaye twagombye kuba le moteur iyo kugira ngo abanyarwanda twiyubake nka ini nation noneho rya jwi ryarangiraga ryabo baheza ngo riburaho rimenera ahubwo hazamuke abantu bifuza ko twubaka igihugu cy'abanyarwanda bashyize hamwe bibaka komini nation umva urakoze cyane madamu Ingabire guhumuriza nkunda ko abapolitisiye mutajya mubura guhumuriza abaturage ntimujya mubura ibyo mutubwira biduhumuriza hari umuntu unyandikiye arambwira ntabwo mvuga izina rye ariko arambwiye ngo nkubwire ngo ati ndabona muri kumwe n'uyu mubyeyi Victoire ati ati yabinyandikiye ejo abonye ngo bazabumva ejo
uza sinzakano yanditse. Okay, ndabona muri kumwe n'uyu mubyeyi Victoire, uzamumbwirire ko tumukunda uwaduha ngo ajye ku butegetsi wenda ibintu byahinduka. Ati ndamukurikira kenshi. Uwo n'umudamu abiburayi ndetse ari mu bwoko bw'abatutsi. Purutire ko ndabipresiza kugira ngo nta kibazo nabajije nti ikibazo cyewe cy'abatutsi n'abahutu mu by'ukuri n'igitabo cyanjye narabyanditse cyane kandi abantu bagisomye bambwiye yuko icyo kintu bakibonyemo kandi ko cyabafashije cyane ni nayo mpamvu nkunze kukigarukaho ntabwo nkabivuga ibintu nkabivuga mu mazina yabyo ubwoko bw'abahutu n'abatutsi iki ni ikibazo kiri banale kitagombye kubaho ni ukuvuga ngo iki kibazo cy'abahutu n'abatutsi ngewe rwose mbona ko nta gihari ari twebwe tugikurura ni nayo mpamvu nkubwiye ubu butumwa nkakubwira ntibwavuzwe n'umututsi hatagira abaza kuvuga ngo ni abahutu bene wanyu bagukunda bagushaka bashaka bakubonamo yuko ushobora kuzana impinduka ni ukuvuga yuko abanyarwanda bose rwose bashimishwa ni bakubonamo nk'umuntu ushobora kuzana impinduka kandi nanjye ndi muri abo ngabo akona ubwo ni ubutumwa nashaka kuguha ubwo wenda nushaka kuzamenya uwo ari we nzamukubwira mu gikari okay merci yes ikiganiro ndabona tugiye kujya ku musozo kuko dutangiye gutinda nagira ngo mbaze ashire mu gikari niba hari message ziri kuri chat yadusomera yego Emerance ndagira ngo mbaze mubwire ko mwakurikiwe cyane mu kiganiro muri chat abantu baganiriye ari benshi hajemo abantu bamwe dusanzwe tuzi hanyuma baje kuri Raditeme harimo n'abandi basanzwe bakurikira ibi biganiro bya Raditeme nababwiye yuko ibitekerezo byabo ko byari byinshi cyane tubikusanya byose bikazakorwamo tuganire uzategura mu minsi iri imbere mu butumwa bagiye batanga bagiye benshi bakomoza ku bintu madame Ingabire yavuze ndetse na madame Rwigara yavuze bavuga bati abahutu n'abatutsi mu by'ukuri nta kibazo bafitanye ikibazo nabo bicanyi ikibazo nabo ngabo b'abategetsi bitwaza ayo moko muri make niko bagiye bavuga ariko hari ibibazo biri specifique batanze ngira ngo tuzashaka umwanya ubibasubize mu buryo buri specifique. Okay. Hari akantu nashakaga kongera ko Emera. Kandi rwose n'ubundi wowe nakuniganye ijambo ntabwo nakuze bihagije ahubwo kopine nari mukumbuye nabyo ubwo nyine urumva nibwo tukibonana kuva navayo ariko ako nashakaga kongeraho ni ntaravuga kuri aka ngaka kuri ibi ngibi bya none aha by'amoko nanone ariko mbere kongeraho nagira ngo use no kuvuga kuri ubwire n'aba abo navuze b'abatutsi bakomeza kuririmba insinzi wenda harako zo kongeraho kuri muri iyo ntuza abatutsi baheze bene wacu baduhaye akato ngo ntitubone ibintu kimwe nabo ngo turi ibigarasha batwite ibigarasha kubera yuko ubutegetsi bufitwe na bene wacu twagombye guceceka ntago mitica mitica antukagiye ntacyo mfana n'abicanyi abo bari ku butegetsi babajyane narabivuze nubwo akangahe mbivuga la énième fois ntacyo mfana n'abo batutsi bari ku butegetsi babicanye ntacyo mfana nabo nibabajyane bonyine ubwo ngarutse bagera afete urabona ikibazo dufite abo baduhaye akato mbarangize akato se twagahawe nandi uzi kunyibukije umukobwa umwe mwene wacu dupfa umugabo wawe narabikubwiye ariko hari byinshi ushobora kuba utabyibuka ibyo by'akato
umva ukuntu bari abicanye aho batugejeje araje ni hambere ndagenda murebye yaratakindeba kandi yitwa ko ari mwene wacu ndagenda mubajije ntariko ko twumvikanaga ko turi amaraso amwe usibye no kuvuga wenda ngo twacitse kwicumu n'ikere ni nko muri za bibiri n'imisago gatoyi ni usibye no kuvuga yuko twacitse kwicumu ariko noneho ni n'amaraso nti niki dupfa niki kumbona utakindeba neza kuko nasigaye mbona nshaho aka kakubita gatwenge twatundi twa tw'umwanda utuntu nk'utwo nuko arambwira ngo gutyo ngo kwa kayijuka mwihaye akato gutyo mwashingiye abahutu none muranabashyigikiye none ibi n'ibi naramubwiye rero ari nacyo nshaka kubwira abo ngabo bavuga ubu ngubu ngo turabashyigikiye kubera yuko ahari yabonaga ntarahagurutse tutarahagurutse ngo twange muramu wacu simbizi ibintu biteye ubwoba mwumve agatsiko aho kagejeje abantu iyo ni ideoloji yabo yako nyine bagiye bakwiza mu bantu kuko la seule arme bafite ikirwanisho kimwe bafite ni amoko ni jenoside abahutu bakoze jenoside ni ukubirinda ari nacyo gituma ubona munzibutsa amagufa y'ababyeyi bacu n'ubu yanamye ntibashobora kuyashyingura kuko iyo uhageze ugira ihahamuka urareba ukavuga uti wasanga uyu ari mama wanjye wasanga uyu nguyu ari papa wanjye wasanga aya magufa doko ugasubiramo umusozi w'iwanyu abantu niba ubona bikubita hasi bakabaterura ni ukuvuga ngo ntibashobora nk'ariya magufa kuyahavana ngo bayashyingure kuko ni igicuruzwa abantu baraza bakayabereka noneho bigatuma isi yose ibona ngo abahutu ni babi bigatuma abatutsi bose babona ngo abahutu ni babi kuri bo rero niyo nyungu bafite icyo kirwanisho bafite nta kindi barwanisha kindi kize bafite ikibazo iki ntacyo donc umugore naramubwiye ntuba rero ngo uravuze ngo kwa papa wanjye ngo twihaye akato ngo turi mu kato wari uzi ko nta n'uwo dukeneye ntabwo tugukeneye nta na mwene wanyu dukeneye muzibane tuzibana abo rero nabo bavuga ngo turi ibigarasha ngo ntidushyigikiye iyo ngoma daburi iyo ngoma jye ntaho mpuriye nayo ntacyo mfana nayo cyangwa se bene wacu nabo dusangira ijambo ry'imana bene wacu ni abatakigira amoko muri bo kandi bakumva babifite mu mutima niba ari na kopine wiyamamaza abantu bose baramukunda akaba azi ngo icyo kintu ngifite ku mutima kuko imana isoma imitima akaba azi ngo ejo imana niba ibumpaye imana niyo izi uwizashyiraho niba ibumpaye sinzamenya umuhutu sinzamenya umututu uko nabivugaga niko nzabikora uwo gihe niwe mwene wacu aho niho mpagaze ubu ngubu naho abo rero biha ngo baraha abantu akato ngo baravuga ngo abantu n'ibigarasha bagende babe ibigarasha aribo bagende bibane tuzibane cyo ni kimwe ikindi urabona Ingabire yigeze kuvuga ku cyerekeye ukuntu divise pour régner gutandukanya n'abanye abantu kugira ngo ubeho ugire imbaraga kuko nta kindi bashingiyeho baje bateye bazi ntacyo bazi muzarebe ibyo bakora byose muzarebe n'ubucuruzi bwose nubwo batwambuye nibyo batwambuye nibyo bambuye kwaba bariya abantu basanze mu Rwanda bose babawe mudaferi urebe abantu bose bari bafite ekonomi yo mu gihugu barabarangije uwo batishe ngo biborere bizabagaruka ku mutwe none se ekonomi uko bigeze hi utarabahunze baramwicaje